Nani nagiye mbabwira amagambo menshi araruhamenya arasinzira. Urukundo nkunda Imana cyangwa ukunda Imana nyumva ni ibintu feelinga nashobora gusobanura ngo mwe mbigusobanure ubyumve ukunda mba ndi kubyumva muri njyewe. Ndashima Imana cyane kandi nshishijwe bugufi n'imirimo yayo. Ubundi ngashima na mama, ndashima mama cyane, mama wanyibarutse akamuburere akanyigisha kubaha ibintu nk'ibyo ngibyo. Uzase ko abantu nyine hano hanze kuri social media cyangwa mu bantu tugenda tumenyana cyangwa mu bantu bakumva umuntu agifite ukunanya nda kwakumva cyangwa akagufata cyangwa akakubwira undi cyangwa ibihe cyangwa iminsi ikagaragaza umuntu ukuntu ameze, ariko ndabizi ko mama wacu aduhaye uburere aduha gukunda abantu. I am going to go to the house. I'm going to go to the house.
ngo arashaka kuzareba neza nyina ashobora kuba atabizi neza ashobora kuba avuka mu kwa gatanu kubera ko aba yishimye gusa nyine yarambwiye ngo nacyo ataramenya na yabaga yishimye yishimye nibwo spe nibwo kweza spe ngamo amafaranga menshi nibwo kweza akuramo ibintu by'abasaza utamenya ubungubu ari gukora jimu cyane ariko nibwo ari ibintu byose yumva ashaka nyine akora ibintu byose by'abasaza ndashaka kumushimira uriya mwana yatanze umwanya we atanga amafaranga umutima kwa kundi umutima n'ibintu byose biba biri ku kintu wumve ko niyo surprise iba we yaryamaga kare kandi surprise yarangiye bya n'ejo azabyuke yatumye ibyo akora ibiki nyine ntabwo ntabwo yigeze hafi nka fani w'umuntu ariko kwa kundi inshuti yawe iba yavuze ngo reka nkureke wowe nyine nyine ameze nk'umaye umwanya ari njye wanyiteho ubundi ari njye ngira ngo usabe ndamushima yatanze amafaranga menshi umva nyine amafaranga rigihe tuba twavuze ngo nta kibazo ariko ni menshi ni menshi y'abantu turi muri crise simbizi nabo bafite amafaranga ariko njyewe mfite crise yatanze amafaranga menshi cyane atanga umwanya ibitekerezo ni nk'aho nyine simbizi ntabwo nzi ukuntu nababwira uburyo yanaketse ko nshobora kuba amenye ko surprise igiye kuba umva ararira nyine kwa kundi uwateguye ikintu nikigende nk'uko uko wari wagipanze ukabona atari ko kigiye kugenda imana yo mu ijuru imana kuko dusenga ibaho ni n'umurokore tujyana gusenga buri munsi imana y'amahoro tedi izaguha umugisha izaguha abantu b'umumaro mu buzima bwawe iguha abantu bakwitaho bagukunda baguha uruko none niba ari n'umuntu umuzi muri komenti w'inshuti ye wenda yabivuga ni umuntu mwiza pe ni umuntu mwiza ni umuntu iyo mutabashije gushoboka ntabwo uba ushobotse niba udashobotse arakugoragoza ni umuntu mwiza imana imuhe umugisha imana imuhe umugisha broski musaza wanjye uriya nawe uri muri videwo urumva ibintu byose niwe we na tedi niwe babifatanyije niyo babifatanyije atanga amafaranga yiwe umva sinzi atanga amafaranga ubundi ntabwo akunda gusipeninga amafaranga menshi ku bantu ariko iyo bigeze kuri aniveriseri yanjye cyangwa ikintu cyane ndimo atanga amafaranga nazo ukuntu angana noneho ndamwishyuza rege aba ndimo yarandi ibihumbi makumyabiri narabimwishyuje hafi nko ku musaza hejuru ukuntu ari gutegura ibyo bintu byose ibintu byose nyine simbizi sinzi ukuntu nayibabwira imana broski guha umugisha guha amahoro guha amafaranga guha umugore guha abana nyine mwifurije ibintu byose byiza imana itanga ndashimira umushuti wanjye witwa Ange ni umu best friend wanjye amwita yitwa Ange pe abantu bamwe baramuzi cyangwa abantu bamubona namupostinze namwanditseho pumpkin umva umwana ntago ari mu Rwanda ariko ibintu yabifashe nk'aho ari ibye noneho umabizi ukuntu umuntu adahari koreza ibintu n'ibikoreza amafaranga n'ibyo byose biba ari ibintu byinshi bisaba ko umuntu umwitayeho unamukunze umva guhera kuri aniveriseri itangira yanyoreje gifuti yashyira iminsi akanyuze yanyoreje amaherena yanyoreza keke yanyoreza indabyo tukiri mu cyumba cya mbere cya aniveriseri ubu ngubu muri iyo surprise bamuriye yatanze amafaranga atanahari mayisiku n'abantu bamwe umushyira namubwira ngo wenda niba ari nka gupe yo kwitanga uvuga ngo wagize ikintu gukora agahita avuga ati ntabwo nzabagura kugira ngo ntabwo nyine yatanga ubufasha yatanze ubufasha imana imuhe umugisha imana isubize aho yakuye ndashimira inshuti yanjye yitwa christian nawe yaritanze mana yanjye sinzi ukuntu navuga sinzi ukuntu nabashimira ngewe ndamushimiye cyane kuva twamenyana n'umushuti wanjye christian n'undi mushuti we mu best friend we baba bari kumwe abo bana bambereye umugisha ntabwo nzi ukuntu nabashimira pe imana imuhe umugisha christian mwinshi cyane umugisha mwinshi cyane utagabanyije ndashimira umushuti wanjye mfite umu best friend wanjye udakunda ibintu bya social media nye ntabwo akunda ibintu by'ama social media ntabwo nyine uva namuvuga sinamuvuga n'izina yahita anyica abantu ntabwo bazi ko tunazanye kubera nyine ukuntu adakunda ibyo bintu bya social media ntabwo wabonanira usibye kuba yaza kunsura kubera kuri telefone buri munsi ariko ni wa muntu iyo ngize ikibazo niyo muntu wa mbere uhita unyuza mu mutwe iyo numva nkeneye ikintu kiriho inama ariko inama irimo ubwenge niwe muntu uhita uza mu mutwe
je ne vais pas vous dire que vous avez besoin de vous. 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 Vous avez besoin de David, il n'y a pas de temps à faire des choses. Il n'y a pas de temps à faire des choses. Il n'y a pas de temps à faire des choses. Il n'y a pas de temps à faire des choses. Il n'y a pas de temps à faire des choses. Hari igihe abantu bita ku bintu bibi ibyiza bakabireka ugasanga ndugira ufite ikibazo n'inshuti yawe imwe iraguye mu cyo cyangwa urayihimukiye abantu bakareba kuri icyo kibi bakagira agaciro mbese bakacyamamabaza sinzi bakagiha imbaraga nyinshi niko navuga kikagera kure kabisa bigashyuha. Mais even of this and even this man, I didn't shoot you so much. I'm going to shoot you. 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 I'm going to shoot tunabifateho isomo abantu nitwaye dufatiye ibintu bimwe byo tuzamura hari ibyiza tuba twavuga ku bantu abantu ngiye biruga bavuga ngo mfite ibibazo by'inshuti mfite inshuti nyinshi nziza nagiriyeho umugisha kuva namenya buriya ndi umuntu ufite abantu barenze umwe barenze babiri barenze tutavukana tutanaturanye tuzafite ikintu na kimwe tunahuriyeho nahamagara nababwira ngo ubu nonaha bimeze gutya na gutya umuntu agahita nyona mpamagara kumva mpamagaye kabiri sinitabye ndi wa muntu ushobora no nyine ndi umuntu ufite abantu bazima ariko birababaza cyane ukuntu hanze abo bantu atari wabona bakabona babi umuntu waje mu buzima bwanjye mubi akaba ari we abantu baha agaciro shashe na waragowe njya hano ajyahamagara bari kumbwira sha waragowe reba bino na bino reba bino na bino kandi ubwo icyo ni ikintu kije rimwe wenda hari abantu biriwe bangirira neza aranire bambwira amagambo akomeye abo kuri social media hari abantu bawunda bambwira ibintu byiza banyifuriza amahoro banyifuriza ubuzima umuntu umwe akwifurije kubura amahoro cyangwa gusubira inyuma kabiri w'abantu bafata agaciro birababaje ariko nyine nakunda rero abantu ndabashimiye nibo bagize uruhare muri surprise ariko hari abantu bampaye gift benshi cyane hari abantu bampaye amafaranga arabamara ibintu bakagenda babimira mu byiciro numva rimwe sinabifunguriye ahangaha nababwiye ko harimo inkweto nari nambaye ku munsi wa surprise nyine nagiye mbona ibintu byinshi nshimye imana nshimye abo bantu imana yo mu ijuru itanga amahoro ijya ibaha amahoro mu buzima bwanyu ibaha ibintu by'umugisha ibaha inshuti z'umugisha ibaha urukundo ruzima muhure n'umugisha gusa muhure n'abantu banyu ba destiny helper banyu apana abantu baza bakajya gusubiza no kudindiza ubuzima bwanyu igibaho umugisha ama njyewe ubu ntabwo nazavuye ngo nzabakora ibi n'ibi ngibi ariko igihe cyose muzanyenera nzabamare igihe cyose I'm going to go to the house. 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 I'm going
Imana ijye ibahe ibyiza ikomeze ibarinde kugira ngo dukomeze tube turi kumwe tube tubone ibintu Imana idufitiye nyine mu gihe kiri imbere yani ngashima na famiye yanjye ndashima abasaza banjye ariko hari n'abana baba bari mu rugo ndashima Dani na Kwizera ndashima na Sitari Sharoni ari mama Yohana abantu bose bari mu buzima bwanjye ndabakunda ndabashimiye ndashima famiye yanjye yo kuri YouTube ikomeza na quality amashusho sinzi uko nameze iyo mvuze ngo ndavlogginga sinzi mvuye hano aho ngiye ndabyibagiwe kweditinga sinzi gupost kuaplodinga wifi yacu sinzi bazigira nshobora kuaplodinga nk'iminsi ibiri video yaranze kuza ariko byose mukihangana mukaguhangana nta kintu gihe special ndi kubereka mukanyihanganira Imana rero umugisha namwe mukomeze mugume hano umunsi kundi ngiye kugenda ngiye gufokasinga cyane kuri YouTube menye ndi umuntu utajya ukunda kumenya ibintu ntazi ariko imyaka ifite imera ubwoba ngiye kuba serious cyane ngiye menya ibintu bishyashya iri kimwe kingire gahunda nuva ari ibyo murakoze n'umunsi ni kwa kabiri ngiye kujya gusenga Grace Room abantu batahazi mujye muza kuhasengera nagiyeyo mbabonya imbaraga z'Imana kwa gatatu ni Calvary kwa kane ni Grace Room kwa gatanu ni Calvary kwa gatandatu ni ukuruhuka ku cyumweru abantu bose kugira ngo bafite chance cyangwa batayifite bashobora kuza Calvary nimugoroba barasenga Grace Room nimugoroba barasenga ama nagusigaye igice cyanjye ni Healing Center iba i Remera ndumva ari ibyo susi ibyo niba harimo n'ibindi bintu nibagiwe nzabibabwira muri vlog izakurikira mwihangane mukore subscribe mushare liking mukomantinge nyine mubwire idea mwumva mujye mubwira n'ikintu nahindura ariko numva mbizi ko ibintu bitari ku murongo ndabizi pe ariko ntazi neza ngo ese ikitari ku murongo ni igiki ariko wenda mungire n'inama mukambwira na idea navuga ati wenda ngiye kujya ngerageza bino bintu bigende gutya na gutya rero murakoze uwa bizu Imana ibahe umugisha mwinshi tuzasubira bye bye nagiye mbabwira amagambo menshi araruha amenya arasinzira ariko nasinzire uretse bibereke ngiye kuntu yatamenya yari agiye kumanuka iya Hello. Munabarushye ariko nta. Hello. Ndumbanza. Rera bombe.